Iyo uganiriye n'abaturage bo mu bice bitandukanye byo mu ntara y'Amajyaruguru bavuga ko ikibazo cy'urunguze ruzwi nka Banki Lambert giteje inkeke mu miryango ndetse no mu baturanyi kuko ngo kirimo kugenda gifata indi ntera bigateza ubukene umwiryane ndetse n'amakimbirane dore ko mu bo twaganiriye harimo abiyemerera ubwabo ko bagiye bafata urunguze ruzwi nka Banki Lambert bikarangira bibagizeho ingaruka kanje ubu ngubu nagiye muri Banki Lambert naragiye barantunasinyiye amafaranga ubundi mera nk'uwimutse aho hantu ndangije kuhimuka ndagenda mera nk'ukodesheje ubwo ikode rishize njya gufata urunguze miliyari y'amafaranga agungukaga 40 ku jana mbese ndimo amafaranga menshi buriya aka karima kamwe karagiye n'igitari ndi gutekereza ko gishobora kugenda kubera nateza ibintu bibiri uretse uyu muturage wiyemerera ubwe ko yafashe urwo runguze ruzwi nka Banki Lambert bikarangira bimugezeho ingaruka ku rundi ruhande abaturage basanzwe nabo baravuga ko icyo ari ikibazo gihangayikishije cyane kuko ngo kirimo gukurura ibibazo bikomeye birimo ubukene umwiryane ndetse n'amakimbirane urunguze ruri no ndayamajaruguru abagabo bari kugenda bagatega imirima yabo bafashe ngurunguze nga 200 ingibumbi 200 bagakuba ugasanga banditse nga miliyoni ngo araza arayishe ngo kuri 20% umugore yaje kubona akabona baje kumwishyuza ngo naje kubahinduriza isambu ni amafaranga bita urunguze uragenda kuri mugenzi wawe niba ari 200 mukaba mufite ukuntu ugomba kujura gungukira mbese ukagungukira noneho makumyabiri ku jana noneho cyagiye cyo kwishyura cyagera ntago umurimo ukabura gujanye nyiragwa akabara gujanye kuguza ntago ari bibi sibyo ahubwo noneho umuntu we akagombye kuguza azi neza akagiye gutega icyangombwa cye noneho akandika amafaranga bamuhaye aho kugira ngo hajeho inyongera kandi ntayo bamuhaye biteza amakimbirane mu ngo cyane ubwo niyo wabwumva mubona akavuga ati nakwifuza yuko atana wawe bitewe n'ibindi yaba yaragukoreye kandi bitewe muri gahunda ntabwumvikane buri kuhaba hejuru y'ibyo ngibyo kubera intera iki kibazo cy'urunguze ruzwi nka Banki Lambert kigenda gifata kandi kikaba gihangayikishije abaturage baravuga ko hakwiye gukorwa ubukangurambaga bwimbitse bugamije guhindura imyumvire mu baturage dore ko ngo hari ababyishoramo batazi ingaruka zabyo bakagombye kwenda kuremesha inama noneho wenda nk'ico kintu bakaba bakivugaho bakabiyama bakajya baraguza kuguza si bibi ariko bakaguza bazi neza ko amafaranga bahawe arayo ariko ibyo byo kuvuga ngo bagiye gushyiraho yandi ngerekero kandi atariyo bafashe bakabireka Guverineri Mugabo wa Gahunde Maurice uyobora intara y'Amajyaruguru aravuga ko iki kibazo cy'urunguze ruzwi nka Banki Lambert giteje inkeke kuko bityo ngo bakaba bagiye kugihagurukira kuko babyishoramo baba banyuranyije n'amategeko ikibazo cya Lambert muri rusange kugikemura no gutangira amakuru abo bantu batanga aya mafaranga muri Lambert usanga ari n'abantu bafite ubumenyi gusumbya abaturage baragirana kontra zikomeye ku buryo bigera imbere y'umucamanza umucamanza akabura ahera ugasanga wowe ubwawe ni wowe wisinyiye amasezerano ko ugurishije inzu kandi ubwo waguhaye 500,000 bakugurije inzu ya 10,000,000 ntutinye gusinya ko uyigurishije rwose ukazana n'abagabo babisinyaho amasezerano akemera iyo twe tubimenye mbere y'uko wenda bijya no mu nkiko tugiraho duhera tukakumira niyo mpamvu tuvuga ngo dukeneye kumenya amakuru mbere y'uko ibibazo bigera kure ariko iyo tubibonye inkiko zaramaze kubifataho umwanzuro warajuriye waragize ute aho biratugora kuko twebwe tuba duhubwo dutegekwa nkanyubahiriza tegeko ushyira mu bikorwa itegeko kuko umwanzuro w'urukiko wamaze kubitegeka Banki Lambert iri kudusenyera imiryango Banki Lambert iratera amacakubiri iratera ibibazo bitandukanye mu ntara muri rusange tukaba dushaka gufata ibyemezo bikomeye abaturage bafite ibyo bazi kuri urwo runguze ruzwi nka Banki Lambert ndetse n'abagizweho ingaruka nabyo baravuga ko hari abishora muri urwo runguze biziye ko bazishyura ndetse bagatanga n'ingwate nyamara bikarangira bamwe kwishyura bibananiye hakavuka impaka zituma bajya no mu nkiko Gasto Nirembere BTN TV
kuko bishobora kuba ribuye yaje aramukubita hano harasaduka ako urebye nta gugutwe wenda ni gatoya cyeka nkizeho nk'ikindi kiganza nka gutya yarafite isura nini cyane yakwedutse yari yapfuye ndozi karugupfa ntago ari ubwambera kubita abantu buryo arabakubita hari no yatemye hari ndiye yaragiye kwica umuntu mu rugo rwe umugore avuze induru mu kugera muri uyu mudugudu uyu musore uzwi ku mazina ya cyugu yakubitiwemo ndetse akagirwa intere n'uwitwa Muhozi usanzwe akora akazi ko gucunga umutekano muri kampani ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri uyu mudugudu bamwe mu baturage bavugaga ko ngo bamukubise bamuziza ko yari yagiye kwiba umucanga muri ibi birombe ariko nanone ku ruhande rw'abaturage bari bahibereye ibi biba bo bagatangaza ko atari cyo bamujijije ahubwo ngo bapfuye ko ngo yigeze kubatuka akaba ibyo byatumye bamwahuka ubundi ngo baramukubita kugeza ubwo bamusigiye makuka kanyuma ntabwo ari ugukubita bishe gusa nyine urebye ko bamujije ubusa byari nka samo yazuzuye kuko nahageze aryamye hasi avuga ngo Muhozi niwe nkubise ngo n'undi mujama ukorana na Muhozi ngo bankubise banziza ngo ni ibitutsi nabatutse ngo nuko nigeze kuza kwiba muri kampani akambuza ngo nkamubwira ngo ni igitoki ngo ufite urutoki ngo nzajyamo ngo nibe ngo ushaka wajya undeka nkiba muri kampani hanyuma ageze hari agiye kwenda imigozi nyina yari yagize yari yahinze nyine kuko yari yayimurangiye amubwira ngo niko shango hajya ngo se wavuze ngo uzanye ibigitoki ngo we warantutse ngo vuye hano nuko barahondagura umuntu bagira intere aho ngaho yarafite igiseba hangaha ku gahanga ako bigaragara nubwo abantu bavuga ngo ni umuhoro ngiye uko nabibonye ndumva atari umuntu ndavugisha ukuri kuko bishobora kuba ari ibuye yaje aramukubita hano harasaduka ako urebye nta gugutwe wenda ni gatoya cyeka nkizeho nk'ikindi kiganza nka gutya yarafite isura nini cyane yakwedutse yari yapfuye ndozi karugupfa hanyuma rero ubundi yari umuntu wakundaga kwigendera ngiye mbona rwose nta kintu kibi yakoraga ariko mu kigaragara yakundaga gukora amabuye ubwo rero nge naje kubyumva nyine twe twari tugiye no kwiryamira ariko twumva moto iri hariya mu kayenzi nyine barimo baravuga ngo umuntu bita Muhozi ngo akubise cyugu bamwe mu baturage bageze aho ibi byaraye bibereye bakomeje kuvuga ko uyu musore yakorewe iyicarubozo dore ko ngo uyu mugabo wamukubise atari n'ubwa mbere ngo agaragaye ahohotera abaturage bamukubise cyane ngirango si banakubise we bashakaga kwica kuko twasanze nabushye yarabuhiye inyuma gutyo yarabuhesheje ikamba ririya bazirikisha ikiziriko cy'inka ikamba risanzwe ikamba gusa we uriya uwo mugabo n'ubundi asanzwe akubita abana n'abica ntabwo ari uwenda twabeshyirira kampani we n'uwo mugabo n'ubundi by'ibikosa bye ntabwo kampani yajyaga ikora biriya ugushaka kumenya byinshi kuri iki kibazo nubwo bitari byoroshye byatumye dufata urugendo twerekeza aho ibi birombe bikorera mu kugerayo twasanze bamwe mu bakozi bari mu mirimo ariko nabo badutangariza ko uyu musore bakunze kwita cyugu ngo yari yahakubitiwe gusa bakavuga ko ngo yari yaje kubiba ndetse tugerageje kuvugisha abashinzwe ibi birombe ntibyigeze bidukundira dore ko batari bahari ndetse tunabahamagaye ntibatwitaba ibyatumye tuvugisha ubuyobozi bw'uyu murenge kugira ngo tubashe kumenya byinshi kuri iki kibazo ku murongo wa telefone duhamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Murambi adusubiza mu ijwi rye agira ati kugeza ubu ngubu rero ntabwo ntabwo ndi mu nshingano kubera amaze iminsi ndwaye nabaza umusigire nkumva uko bimeze twakongera kukuvugisha nta kibazo rwose gusa nyuma yuko atubwiye ko agiye gukurikirana imiterere y'iki kibazo nyuma yaho twaje kongera kumuhamagara ndetse tumuha n'ubutumwa bugufi ariko ntacyo yongeye kudutangariza kugeza kuri ubu wakubiswe bikaba bivuga ko akomeje kurembera mu bitaro bya Kiziguro mu gihe uyu nguyu wamukubise we ngo yamaze gutoroka iyi nkuru tukaba turakomeza kuyikurikirana ngo tubashe kuba twamenya byinshi kuri yo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Uyu mubyeyi yitwa Nyirasenge yumva Josephine avuga ko yarashatse mu murenge wa Nyakarenzo ngo nibwo mu rukerera agiye kwikiranura no mu birageze ku muryango w'ubwiherero yumva ibintu biramufashe mu maguru agerageza kwihangana akora ibyo akora yumva akomeje kuremba cyane ngo nibwo yajyanywe ku kigo nderabuzima cya Nyakarenzo
babura indwara bamwohereza ku bitaro bya Mibirizi. Nafashwe 2013. None uburwayi bwaje gute? Ngeze mu gitondo gutyo umuntu ajya kuri toilette, ngeze kuri toilette umugabo niwe wari uri imbere we, kubera ko abagabo mwihagarika bamubonye aritambukegera ku ruhande, ngiye kwihagarika nkira ku muryango wa wesegusha toilette gutya tunumva fashwe. Numva ikintu cy'icyo bakinyinjira mu mubiri, kuko nange mfite imbaraga bubona nagenda ndihangana ndihagarika guhaguruka biba ikibazo. Wagiye kwa muganga bakubwira ko urwaye iki? Indwara babonye. Nagiye Nyakarenzo bahise bangeza Nyakarenzo, Nyakarenzo barapima baravuga nta ndwara, nasanze umusore wanishagasha arambwira ngo nta burwayi abonye, apfa kwandika taransiferi ambulance niyo yamvanye aho ingeze Mibirizi. Mibirizi mpamara amezi atatu n'imiti gusa ariko y'ibinini, ariko bambwiraga ko nta ndwara, kuko badupimaga mu gitondo na nimugoroba ariko nta ndwara nigeze mbona, bambwiye ko ndwara. Ubwo ngubwo amezi atatu ashize ubushobozi burarangiye bwo kwivuza nditahira. Bambwiye ko bampaye imiti micange nagenda nyinywera mu rugo igihe gitoya, ndangije nyine irangiye nguma mu rugo. Umugabo nabonye ko bimeze nta murimo ntacyo ntacunshoboye, arambwira ngo ni iby' iwacu. Ni ukurya nyine ariko nkoze gutya ntego tuvuka muhanda n'ubunyobwa ngaturekamo n'irindazi, iyo mbonye ubushobozi ngacuruza nagira amahirwe nkabonaho 500 ndarira basa. Kuko na mama arashaje cyane, mama agize imyaka 85, numva ari nk'ikinya kirimo, numva ari nk'ikinya rye, numva akaguru karemereye. Iyo karemereye ndikumva ntibasha gushingura, nifashisha inkumamo gisoza 500, numva kari kugenda koroha buhoro buhoro. Inzu irangije rero ubwo ngubwo ngumira aho nyine kakongera akabyimba basi bikagera ubwo ntabasha no kugera mu rugo na hano. Mu bitaro yahamaze amezi agera kuri atatu, uwo bashakanye abonye akomeje kuremba amutegeka gusubira iwabo yirongorera undi. Josephine akaba asaba abagira neza kumufasha kwivuza, kuko we ngo nta bushobozi afite, ikindi ngo ari kumwe na nyina urengeje imyaka 90 babana mu nzu. Kwivuza nka mbonye ubuvuzi ho nabangize amahirwe, njya numva mfite ibyiringiro ko nshobora kuba nakira, mbonye ko nakwivuza nkagera hirya no hino, kwajya bahambwira ngo hirya no hino hari aho bavura, hari n'aho bajya bandanye ngo bavura izi ndwara, ariko nta bushobozi bwo kuhagera. Bangiriye neza rero nkabona ubushobozi bwo kuba najya kwivuza aho handi, barambwira ngo za Kibogora zahe hose ntawe nagera kubera nta bushobozi. Wowe nta bushobozi ufite? Nta bushobozi mfite. Nubwo Josephine avuga ibi, avuga ko abona amafaranga yo kwishyurira abanyeshuri bimugoye ndetse no kubona ibimutunga n'intambara. Akimana Ernest, BTN TV, mu karere ka Rusizi.